É com bombe. Ono ushatwa na kamwe ngo ntadiskwarire. Gose. Ninakonde gukimwe. Umva. Niyo nta sukari uranywa muti abagabo barafa ku nzoga. Ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye, mwese mukurikira Host TV show, mbayikaze cyane mu biganiro byacu bya buri munsi. Njye nitwa Rose Nishimwe, nkuko bisanzwe rero tuba dufite ibintu tuba turi buganireho uyu munsi. Ndi mu gikoni cy'umumama wadutumiye urugo iwe, niwe tugiye kuganira, agiye kutwigisha ibintu byiza byo guteka. Turi buze kwiza kwiga ibintu bitandukanye, ariko muri ari buze kuza kubidusobanurira. Ndabizi neza ko muri buze kuza kunguka, ariko muri ikaze ibindi byinshi ari buze kuza kudufasha kubisobanukirwa neza. Mumba ikaze murakoze cyane, muraho amakuru ni meza. Reka twongere. Yego, mumeze mute? Tumeze neza. Umwaka mushya twese. Uyu munsi nduba afite ibyishimo kuko tujye kwiga ibintu byiza kuko byagenda kose. Yego, abayisilamu tujya tuvuga ngo muteka ibyaha biryoshye, muteka amapira waryoshye, ibintu byanyu byose biba biryoshye. Yego, umunsi turi buze kuza kumenya ibanga. Yego, nanjye mbahishiye byinshi. Nawe udushiye byinshi, ndabyizeye. Byiza kandi. Yego, bibafitiye akamaro. Yego, dufitiye akamaro twese, igihugu cyacu, yego, isi yacu, ingo zacu, ibyiza byinshi cyane. Yego, tugiye guhera ku birungo by'icyayi cya cyayi cy'abasilamu. Mujya mwumva nabateguriye kubereka ahantu biva. Mwabinywaga mutazi aho bituruka, mwabinywaga mutazi ngo ni ibiki. Tutanaza ahubwo tutanabinywa, mutanabinywa tutanabikoresha, kandi bifite ibyiza byinshi. Nkaba mvuye mu mahugurwa yabyo Zanzibar. Yego, nari mbiziho gake, maze imyaka 17 mbicuruza. Wow, abantu bose baranzi. Izina banziho cyane ni Mama Amini. Yego, niwumva Mama Amini barumva ibirungo. Mama Amini twese twumva ibirungo. Niwumva Mama Amini ujye wumva ibirungo, ujye wumva ipirawu iryoshye. Yego, yego. Uyu munsi turaza kumenya guteka ipirawu iryoshye n'icyayi cyiryoshye. Yego, tujye gutangira ariko ku cyayi. Ku cyayi ariko ho gato. Ibi birungo ni icyayi tunywa turyohewe, ariko akaba ari imiti ituvura cyangwa idukingira uburwayi bugiye butandukanye, ariko abantu ntabwo bari babizi. Niyo mpamvu naje nari mbiziho gakeya kubibwirwa n'Abanyakenya, Abatanzania, bakaza. Nacuruje santri imyaka 10 zinya 5 santri isoko rishyashya mamara umwaka n'igice, ubu nkorera gahanga ndi muri ibyo birungo. Ni ukuvuga ngo nari nziho gake icyo bivura, ariko nkumva muri njye nkeneye ubumenyi bwimbitse. Yego, niho nafashe nasabye Imana impa kujya ku gicumbi cyabyo. Wow, njya mu mirima yabo ntemberayo, ndeba uko bihingwa, ndeba uko byera, ndeba uko bisarurwa, ndeba uko bikoreshwa by'akarusho. Banyigisha n'ibyo bivura. Niyo mpamvu nashatse gusangiza abanyarwanda twese ngo tumenye ibyiza byabyo. Nukuri turiteguye pe. Yego, ni karibu. Ni karibu. Twagiye tujye kwiga bajya kudusobanurira ibi birungo. Rero ubwo reka dutege amatwi rero Mama Amini. Ngira ngo nkuko mubizi mujya muza nkabaha ibirungo, ntabwo mamuzi ngo ni ibiki. Iyi ni umudalasini, abantu bose barawuzi, akitwa aromari. Yego, ikitwa sinamoni, barabiza abantu benshi. Yego, icya mbere iyi bakita ihiriki. Ihiriki, ihiriki. Yego, ikaba ari ikirungo gihumura cyane, nta nubwo kiribwa kinyobwa mu cyayi gusa. Iyo ushyize mu mandazi urarya ntiwavaho, washyira mu gacapati ho ntiwavaho. Ni ukuvuga ngo irahumura utuntu twose tetswemo natwo tuba ari twiza cyane. Iyi bakaba bayita piripiri manga. Yego, ariyo black pepper. Iyi ni imbuto za piripiri manga. Yego, iyi piripiri manga rero niyo tujya tubavangiramo. Iyi nayo bakayita karafu. Yego, cyangwa crude de girofle. Ariyo mujya mwumva ko twabavangavangiyemo.
ikindi ni tangawizi yo ruba ruruvangitiranye kandi kuvangitiranye mu cyayi ni kuburi no kwivura cyangwa uri kwikingira uburi kwikingira cyangwa urwaye ukivura nk'iyi black pepper cyangwa se pilipili manga ku bantu bafite ubuhumekero butameze neza ba nk'amasma amagripe barabizi barabizi niyo nabagande mu kazi bazaga ati muganga tuvure naho nyamara muzankora namukwitaga pilipili manga mu cyayi akiruka cyo akabarakize ukuvuga ngo iyi pilipili manga ifite ibintu byinshi vura nk'abandi bafite nibisebe mu nda mu mara yego biragufasha kandi uyiteka muri buri kintu cyose ushatse ibikagira gunziza bikaryoha ukabyukishima no kuvuga biraryoshya bikanavura yego iyi nayo ikiza cyayo iyo ukunda kubikoresha igihe kinini uramutse wari ibintu by'imyanda se bahumanije ibiryo kwa kundi umuntu arya ibintu bihumanya agahitaremba yego ibi ngibi bigukingira kutaremba ukamenya gusa ko warwaye ariko nturembe ukivuza udasinzikaye noneho iyi hiriki abafite ibibazo byo by'imiyoboro y'inkari iyi ni umuti wabyo babandi bituma bibagoye ama constipation yego uyu ni umuti ambo urabiteka ukajya ubinywa nk'uko tugiye kubikora mu cyayi ariko nimba ufite icyo kibazo nakubwiye uzakoresha iki ntabwo uzavangavanga nibi ibi byose kimwe kiba gifite uko gikora ibintu byo kwituma nabi cyangwa se wagize n'ikibazo mu nda kumwe watuze ubwanga ati wabyimbyinda nabyo biragufasha uyu mudalasine w'abanyarwanda barawuzi ndabizeye ibyo bitazaro Maria amababi yayo birwa bwa imitsi tuyo butibitetse no kuvuga ngo ufite ikibazo ama hypertension ufite ibintu bya kwa kundi umutima kwa kundi ubyimba amaguru biba byatewe n'amaraso abatari kugenda neza nabyo nibindi byinshi ntabashe kubabwira mujye kuri Google murabisangayo muzahita mumenya ko ari no cyangwa bazanahamagare bazanaguhamagara cyangwa se bagiye nimero zanjye ubundi kwakira abakiriya benshi bamviriye mu mahugurwa yego ko nagiye ku bwanjye ngenda ku bwanyu ngenda ku bantu bose kuko naberetse ibidaseye kuko abantu bamenyereye ibiseye uyu munsi naje kubasangiza bya bintu mbaha ahantu biva yego tubibona biseye ako mutazi ngo ni izihe mbuto nibi ngibi barabisya yego usiko ndagenga ntubona buri gihe tubeze gutya gusa mfite amafu yabyo naho handi hose muzayahasanga nge ndi gukora yego ndacuruza ariko ndashaka no kwantu bagira ubuzima bwiza ahantu hose muzabishaka muzabihasanga iyi ku kintu kitwa iryinyo sasa yego niyo ryaba ari kurya kwa kundi wumvugiye neza gupfa utasinziriye ufata aka kamwe gusa yego bashyira hehe muri rya ryinyo ryawe iminota itarenze itanu ntumenya aho bwa babare bwagiye bandi bagira ibibazo byo kuba bagira impumuro mbi mu kanwa uraboze banakwiborosa bikanga iyi ngiyi uyikoresha mu gitondo na nimugoroba birangira ya mpumuro mbi wari ufite yarangiye ari ukugahekenya gusa ukugahekenya uko kakajundika ugashyize mu mazi ibiki uragahekenya yego ikaba ifite n'amavuta aya bayakoresha massage aho wabo babara hose bakakumasa iminota itarenze icumi uhita wumva akayaga kinjira mu mubiri ugahita umera neza ayava muri kudejorofe cyangwa se karafu uyu mudarasini rero nawo bawukoramo inovix ngo yesi ni cinnamon na coconut yego ufashwe n'inkorora n'ibicurane ati byandi byabaye karande uhita ufata ufata na n'intuza ni vix yego abasa gute umweru inkari vaseline isanzwe yego ihumuriza wakumvise ndaje nisiga mwumvise ko nafashwe ndaje nkuvure ndahari ku bwanyu ndakuvura ata uri mugenzi bon iva iyi cinnamon niyo vamo iyi vix na coconut yego ikaba ari akarabyo ku makrip yego banyarwanda rero banyarwanda kazi mu nkurikiye nagiye gushakisha ubumenyi kugira ngo
tumenye ibyo tunywa hari abantu bagira ikibazo ngo ibirungo bibatera uburwayi ngo biki barabitinye cyo cyo nari ngiye kukikubaza nange rwose kwa abantu benshi ibirungo babitinya ngo bavuga ngo bitera ngo kanseri izindi ndwara zinyishye zitandukanye yego ibyanyu wabugani ko mwe muri kutubwira ko bikiza aho kugira ngo bidutera ahubwo isoni ndwara yego no kuvuga ibi ni naturel uko nubundi twebwe abanyarwanda twivuzaga umubirizi ukawahiruka ukira muravumba kandi twarakiraga gye nakuze tutajya kwa muganga ni nkuko twagiye muri Zanzibar mu mirima yaho twasaruye bino bintu yego yego sibyo twagiye gusarura naturel ntabwo byagiye mu nganda ibitera ikibazo nibyo mu nganda kubera byagiyemo iki ama produce make kugira ngo bibikwe igihe kirekire yego nicyo niho usanga bigenda bitera iki abantu kibazo no kuba mwebwe ibyo mucuruza nibyo mutuma mufite byose ni birungo biri natural ni natural nuza no abakiriya barabizi uraza nka kuvangira abino byose ubundi ukanguka byoherwa ukishimo mfite amatsiko yo kunywa kino cyaye ntujya turagiteka mu kanya tangawizi rero nubwo ntayitayeho ariko tuba dufite amafu yayo akoze neza asukuye iyi tangawizi nayo impamvu nanayitaye nuko abanyarwanda benshi barayizi baranayikoresha iyo barwaye gripe ngo agatangawizi ku migongo irafasha ku kibazo cy'amaraso agenda yibumbabumba cyangwa se atagenda neza iyi ni tangawizi kandi ikintu nabasaba nkuko nanjye nagiye gushaka ubushakashatsi buri muntu wese nakora ubushakashatsi Google iragenda ikabizana byose n'amahirwe mfite hari abampamagara bamaze no kubibona n'ahandi ariko ibyo mbabwira ni ibintu nigiriye kuri tele naratembereye turabibereka ndi mu mirima turabibereka ndi mu bwato ndi kujya Zanzibar n'ururutse indege mvuyeyo ngiye gushaka ubushakashatsi bw'ibi bintu yego rwose ubu abandi ku bindi bisobanuro barampamagara turi buze gushyiraho nimero zawe nta kibazo trimerike muri kuyibona ariko nubwo muyibona utayisobanukiye bashobora kuguhangika no kuvuga muzajya muyigura ahantu yize iyi yo ya rabbi yego mora mutukufu iyi ivura ibintu byinshi yego wa kwa kundi ufite ibifu byajeho ibisebe iyi trimerike yego iragufasha baba ndi bimyijimo baba ndi bimpsiko baba ndi ibintu byinshi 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 mujye kuri kugwa murabisangaho uyikoresha uyirya mu biryo yego ibi nzari twabikoreshaga tutazi ko ari nimiti ni ukuvuga ubwenge nyine ngo buzubujije buhise ariko niturinjije umwanya tugihumeka turacyashakisha yashobora kugukora irimo ibintu byinshi cyane baba nzibirwa bisiga ya maproducing bashaka kuba beza ngo bashaka ngo kuba inzobe ugasanga bisize bya iproduct ugasanga hano ni inyama ziri kugira uruhu rwarangiritse aka iyi trimerike ku bantu bakeneye ubwiza nayo iragufasha kandi ni ibimera iyi trimerike ariyo bitakiri kuma cyangwa se manjano mu giswahili cyangwa se kinzari cy'umuhondo mu kinyarwanda uko dushaka kucyita yera mu kijumba kimeze nka tangawizi yego bagihinga nka tangawizi ibimeze nka tangawizi niyo yihase nk'uko tangawizi ubona hano irasa umweru iyo iba ari umuhondo cyane mw'imbere yego iba n'umuhondo isa nka cya kijumba cy'umuhondo ariko yo ikaba ifite umuhondo wihariye nibyo rero bakora bagasyamwo iki yitumerike kugira ngo wivure cyangwa se wikingire ufata akayiko kamwe gusa yego ku munsi kaba gahagije ukagashyira mu kaba kagiye mu byo kurya kaba kari ushatse ubonye ibiryo bishyushye gutya wagaminjiraho ariko wakumva ko kakubangamiye iyo noneho ushatse nkanjye gye mbikoresha fata uruvange turanye by'ibi birungo tujye gukora amicyayi byose nkashyira muri teramosi nabangiye kunywa fata igice cy'igikombe nkafata ka gatrimerika kayiko gato ngashyiramo ngakoroga nkawo nta ndwara mfite ariko mba nikingi ibiyazashora kunyataka waba warwaye rero ikagufasha kereka ari bya bindi biba byararenze ariko iyo bitarenze utangira kumva umera neza utazi ibyo ari byo kumbi ari byo uri kugufasha utarubizi yego nazanye ibintu bya karite naremeye birampenda ariko nzana ibintu bya karite byazatugirira akamaro yego bivuze gushyira nimero za mama mimi ku buryo unashobora kumuhamagara
mbese uramutse ukeneye ibindi bisobanuro birenze wamamagara wagwamagara none tujye kujya ku cyayi tujye ku cyayi ufata tu gutya ufata tu gutya bafata kuri utu gutya gafata kuri utu ututwo ushatu dushyama ariko ibanga ryaryo ibaririmo ibe watubonye toro tutuntu n'iryo banga niko ni wo muti nibwo buryohe nibwo buri kintu cyose ubonono ugashyiramo gize gucya kugira ngo kabashe kumvikana neza n'utwo dushoho twatwe utushyirana natwushyiramo nta kibazo yego undi tukanwa gacyari twishimye uziko kubera kubishuza cyane nanegisha abantu harabagabo benshi baretse inzoga nutaziretse akazigabanya umutima wuka buri mu gacyayi kuko kararyoha cyane noneho cyane bo bakunda akarimo kenshi bo barambwa oya ndashaka kenshi akagatugipimaga kenshi agatanga wizi kenshi nkabashyiramo agahiri iki ngo bihumure shyama kadarasini nibi ubikaba bimeze neza wow yego okay umva kino cyane ndagita nkinywa nange ubuzima bwose noneho ifu y'ibi byose rero mwaberetse hano ni yingiye yego n'ukuvuga ariko mu kubicuruza jyewe mbafite umudalasine ubuseye urukwawe yego ibi urukwabye ihiri kukwayo piripiri mango kwayo tangawizi ukwayo kuko hari ukenera nka karafu yonyine mu rwego rwo kwayikeneye kereje ihiri kiyonyine mudalasine wonyine karafu yonyine noneho baba nditunwa nko kuryoherwa yego tutazi ko turi no kwikingira mfata uru ruvangitiranye rwose yego rwose nkamuvangira nkamuha eh inifu ivamari byose yego none se iyo nkuko nguko wenda mutweretse mu cyayi mujye mufata ibingi bitari biseye mukabishyiramo mu mazi iyo mfite uruno ruvangirwa ibi byose nirwo nkiramo mu mazi iyo utarwaye yutarwaye yutantandwara ufite uvuga ngo ndwaye indwara yego uwo ushaka kwinywera iki cyayi kwinywera cyayi cyose nyine uri kwikingira utazi ko wikingira uri kwikingira kandi uri no kuryoherwa ufata uruvangitiranye rwose akari gushyira mu mazi ukaba ari bwo ushyiramo mazi biterwa n'icyayi giye guteka yego yuteka nka teremos ifite litiri imwe fata ka kayiko gato ugashyira mu kuko yewe byici birarura yego tubinywa biryohe ariko wabihekenya biba bifite ubururi ako mu cyayi ntabwo biruba biba biryoshye yego okay biterwa n'icyo ugiye guteka kujya ngo hatazagira umuntu ufata agashyiramo nk'ikiyiko cyose oya oya yakurangiza n'ibimanga ibikaze cyane wahita noneho unabicira yego biba gusaba umenye igipimo ese kuko kaba kakimeze nk'akari mu rusenda nka kwa kundi n'ubundi muri washobora kugahekenya oya nagasenda kuko iyi piripiri manga impamvu inakora cyane nk'abantu bazaga bagize amagripe yayinde yo mu rwego rwo hejuru ntabwo nabaga nkibahita ngawizi nabashyiraga kuri piripiri manga uje afite urwego rwo hasi rwa gripe we nkamuhatanga wizi yego ikitonderwa rero nimba ufite igifu kibi yego ukafite igifu gifite ikibazo piripiri manga ntuye yego ishobora kukwangiriza sibyo tangawizi iyo nkuvangiramo nkagushyiramo agatangawizi gake ariko piripiri manga nkayihorera nanjye iyo narwaye nk'amagripe nkanywa piripiri manga byinshi bisaba kunywa inshyushyu cyane ngo mproteje cya gifu yego niyo mpamvu tugira uruvangitiranye tukakubwira n'igipimo uri bukoreshe kugira ngo utaza kugira ibyo wangiza cyangwa se wamugane waba ufite ibyo bibazo by'igifu ukaza ukagenda ugura kimwe kimwe ukwacyo utiriwe iyo ufite rero ikibazo cy'igifu ushaka kuryoherwa n'icyayi nabyo n'abanyagifu turakorana nguhereza karafu urumva ni umuti nkaguha iyi mudalasine nkaguha ihiriki nabwo unywa agacyayi karyoshye kiba kiryoshye ariko utumva ka kantu k'agasenda ka piripiri manga ukaryoherwa no mu gifu cyawe hakamera neza yego ubwo amazi rero ariho cyayi kiriho yego na bya birungo mwadushyiriyeho twabishyizemo muri kubireba ubu kuri ya kino cyayi kimeze twamaze gushyiramo bino bintu byose nta majyane dukeneye nta majyane ubu ukeneye imana imbabera ba majyane ntibantera amabuye
Jewe najyaga nkwa majyana imbere yego umutima kajyo simbuka nkabirwa ikibazo ugasimbuka ariko anyarekeye umutima wanje wagiye neza ambo yego no kuvuga ngo ibi uru ruvange rwose ntabwo uzakenera majyana kuko iyi karafu nakweretse iba isa nubundi namajyana yego kuburyo iyo nyigushiriyemo nyinshi icyane nubundi ukirebyo ubona kirimo amajyana nta mpamvu y'amajyane uzayashyiramo yashaka ariko nta mpamvu y'amajyane ariko se bamwe n'undi kiba cyahinduye ibara kandi n'undi abantu ngira ngo bajye bashyiramo kugira ngo gihindure ibara gusa nta n'ikindi ukabona ko ushyize amazi mu isukari iyi rero iyi karafu iseye ituma nubundi gihindura irangi kugira ngo n'amajyane ikindi nta kwibagirwa kubabwira nimufata uruvange rw'ibi birungo byose mugateka mu cyayi muzirinde kukiyungurura muzirinde kukiyungurura ahubwo ujye ufata akayi kugira uri kunywa uvange kugira ngo natumwe twikenetse hasi utumire nubundi uzaba uri kunywa iki ya miti kumwe bamimena amajyane bamena ibi birungu zirinde kubiyungurura ahubwo fata akayi kuvange uhitunywa nubundi uba uri kwivura ese muri iki cyayi umuntu ashyiramo amata ushaka gushyiramo amata cyane rwose icyayi kirimo amata kirimo bino birungo cy'amata abari hatari cyane uyasukamo n'ubundi muri urateka kubera haba arimo tangawizi na piripiri manga ishobora kwica amata urareka uteka amata yawe yamara kubira neza yabize ugafata bya birungo ugashyiramo ukavanga n'ikiyiko iminota itanu ukuraho icyayi cyawe ari kizima kinaryoshye gusa iyo ushaka mu rwego rwo kuba ushaka kwivura amagripe ukoresha ikitarimo amata amata yo aragenda akabica imbaraga yego ariko birakora kikanaryoha tegereze rero noneho turebe uko kiri bushya kimeze nuko ngiye mfite amatsiko yo kumva ukuntu kimeze nuko gihumura uraho utarakinywa ntabwo ndanywa ntabwo wari uzi ko mbicuruza wararangaye imyaka 17 ndi muri uwo mwuga umukobwa wanjye nkawe ukananirwa wakoze cyangwa n'igihe wakosheje nakomeje kuba rwose nagombye kuba naratangiye kukinywa ariko guhera uyu munsi ngiye kugitangira ndaza kuza kumva uko kimeze ku buryo iyo bijyanye n'ibintu byo kuba umuntu ashobora kwivura yego ni ngombwa kabisa iyi ni imiti ni icyayi turyoherwe tunivure yego icyayi cyacu rero mwakibonye kirahiye kirasa neza urabona ko kidakeneye na y'amajyane mwambazaga ni ukuri nta majyane dukeneye rwose urabona ko n'ubundi kimeze nk'azamukara dusanzwe tuzi yego kubona ukuntu ugahumura babanzi rero b'abarwayi b'ama diyabete babujijwe kunywa icyayi iyo unyweye kino cyayi kirimo uruvange rw'ibi birungo byose biragufasha kandi bigatuma wumva mu bwonko kuri kunywa noneho icyayi iyi mpumuro yose iraza neza ikagufasha kumva kuri kunywa icyayi no kunuga umura neza none se ibi birungo twakoresheje kuko nibyo bidaseye yego umuntu ashaka kwiko iyo twikoresheje ino shuri imwe gusa barirangiye cyangwa iyo twakoresheje nk'ibi bidaseye ubu turagitetse tugiye kukinywa ibi bintu bisigayemo urabipfundikira neza inshuro ya kabiri urongera ukongeramo amazi ugateka bwa bushobozi bwabyo n'undi buba bukirimo kubikoresha inshuro ebyiri tukoresha inshuro imwe ko nanababujije kubimimina n'ibiseye kandi nabyo urabikora ukabinywa ukaba uri kuryoherwa no kwivura kabanza n'inywe reka mbumve none ushatse abana akamwe ngo nta isukari rero rwose ni nako ndi bukimwe umva niyo nta sukari uramwa tu abagabo barapfa ku nzoga
abagabo bagabanye inzoga kubera kano karungo ko kabaremo agapipipi manga niko abagabo bashyiramo agapipipi manga kenshi nagatanga wese bagakurikira bwa buryohe bwa bya bindira beretse bakurikirana kaka sendo kuno na n'impumuro yego no mukanura kamugatomba ko nyine harimo akantu kazimo kandi wafite akarungo mu rugo bihutira mu rugo basaba icyaje iyo akarungo bizi neza ko madamu yamenye ubwenge akakagura cyane sasa rero ikintu kibi birungo ikintu kibi birungo yego wanyoye ikirungo birimo uzihangane nibaguye ikindi ntago uzakinywa nokuri itawumva ari nk'amazi unywa mbese ariko no mpumuro mane buri kaya kumiza kandi zamuka ukuntu buhoro buhoro bitapika bimwe oh wow yego nasukare ngende bushyira kandi cyose ndakinywa mpaka mwakoze kubana natwe mwakoze cyane mwakoze cyane mane ngumugisha kugira ubumenyi umuntu yifuze kubugumana wenyine ntago ari benshi babigira ariho nabantu bavuga ngo wakabanga nakanye nakabanga kanje abandi bantu bakamenya ngo bari butware abantu ngo bari bugende gute ariko iyo umuntu azikintu n'ukuri akifuza kugisangiza abandi ntako bisa mwakoze cyane Rosa muri make mu gusoza umuntu abagomba kuva ku isi ngo usize inkuru ki imusozi burero babantu bagira za bya bitekerezo byo kumva ngo nerekane ibanga ngo bararitware cyabo naho kijya sibyo ntabwo wa muntu azaza ngo ntware umugisha wanjye kandi je iyo amaze kwandika izina ntabwo wa wundi niyo yakora ibishoboka gutengwa kurwanye ntabwo byakunda icyaba imana iba yaragiteguye iyi intego nyamukuru nuko ushaka ko turyoherwa tukagirana ubuzima bwiza tukirinda imiti utangira unywa urwaye indwara imwe bikarangira zibaye nyinshi ariko ibi bimera bigufasha kugira umubiri umeze neza kandi nako ntakwibagirwa nakoreye nako ubushakashatsi dukunda gukoresha concombre concombre nayo iragenda ikagufata neza umubiri kawushyira neza kawushyira kuri gahunda ariko murabona ko nanjye kubera kunywa agacyayi babibona nta minkanyari ntacyo yaturuka hese wanywa agacyayi ngewe ubu byarangiye tayari oh no urahita nyine ubaga no no kaba gato cyane nyine urakoze cyane mwakoze cyane namwe reka twizere ko nabari badukurikiye hari ikintu mwungutse twajyaga twibaza inshuro nyinshi bihanga ry'icyayi kiryoshye cy'abayisilamu ariko noneho njye kintu nkunzemo gikomeye cyane buriya nuko bino birungo byose mutubwiye ari umuti ariko kandi bikaba biri ari birungo by'inatirere watweretse bita umuntu atarabisya uyu ko nagushaka kubikoresha hanyuma kandi umuntu atwereka binasenye kuri imana iwawe umugisha cyane mwakoze cyane amina turibuze gushyiraho nimero yawe kuburyo bazakenera ibyisumbuyeho bazakubaza oya benshi bari mu mbone barananze cyane mwakoze cyane rero kubana murakoze cyane.